Sabe Imana izaguha ubugingo kandi namwe mwese mwifatanyije kugira ngo bigende gutyo. Ruti naho nabereye sinigeze mbaha ahantu kubeshya ni icyaha. Nabonye intebe shahu warebye, ariko Mana umva, shimye Imana namwebwe mwese mwitanze. Iyi nzu yashyikirijwe umuryango w'Iyakaremye Emmanuel na bene urugo Venantia, iherereye mu mudugudu wa Nyarusange mu murenge wa Rukomo ho mu karere ka Kamonyi. Ni inzu igizwe n'ibyumba bibiri, saro na sala manje, ndetse n'icyumba cyo kubikamo ibyo kurya. Ni igikorwa cyakozwe n'umuyobozi w'igitangazamakuru gikorera kuri murandasi ikizwi nka Isimbi TV, nyuma yaho ngo bujuje aba bakurikira basaga miliyoni. Murungi Sabe nyiri uyu muyoboro wa YouTube aganira natwe yadutangarije ko impamvu z'iki gikorwa ari uko ari umuhigo wari warahizwe na Pasiteri Theogene Niyonshuti wamenyekanye nk'inzahuke, nyuma y'ibiganiro bagiye bagirana ndetse bakajya no gusura uyu mukecuru bene urugo Venantia wari ubebeye nyirasenge nyakwigendera. Igitekerezo cyaje mu gihe naje hano na Pasiteri Theogene twaraganiraga kenshi na kenshi. Rimwe tuza gukorera ikiganiro hano ubona muri iyi mbuga, hari akazu katari keza kameze nk'iyi ngiyi ubona hano hepfo ahantu nsabi ahagaze. Hanyuma arambwira ati nifuza ko Shangazi, nifuza ko mbere y'uko mpfa Nyagasani yazampa ubushobozi nkubakira Shangazi inzu. Hari hameze nk'iyi ngiyi Pastor Theogene nyuma y'amezi abiri yahise apfa. Twaje hano mu kwa gatanu uribuka igihe yapfiriye umwaka ushize. Hanyuma nyuma y'igihe gitoya cyane apfa atarabikora. Mu by'ukuri ntabwo nifuza guhita ntangira kubakira Shangazi wa Theogene inzu, numvaga nabikorera undi muturage tutigeze tugaragaza na rimwe, udafite ubushobozi, udafite uko yiyubakira. Nzenguruka njya Ruhango nk'uko byumvise babivuze mu kiganiro, njya Nyarubuye gushaka umuntu ushobora kuba yarabuze ukuntu yubaka kandi koko byumvikana. Hari abantu badafite amazu cyangwa badafite ahantu ho kuba bitumvikana. Ni urugero na Leta yaramwubakiye arayigurisha cyangwa se ayisenyeraho. Hari abantu basenya inzu bakuraho imbariro bakazicanisha kandi ari inzu Leta yabubakiye. Noneho ngenda ndeba mu by'ukuri umuntu wa nyawe nakabaye nubakira muri utwo turere twombi, mbona nta muturage mubona agezeho, ntabwo ari bose, mbona nta muturage uri kunkomve uri guhamanya n'ibyo nshaka. Ngeze ngenda tekereza ndavuga ariko kuki umuntu atakubakira nyirasenge wa Pastor Theogene nawe ko yasigaranye imbaraga nke nyuma y'uko arokotse, uwamubera amaboko nkamwubakira inzu, noneho niba nteganya no kuzubakira abandi nabonye ubushobozi nabo nkazabageraho. Mba ariyo mpitamo gutyo, ntabwo ari uko hari kriteria runaka nagendeyeho, nicyo ngicyo amahirwe amugeraho, ariko n'abandi Nyagasani nampa ubuzima, nampa ubushobozi, n'abandi tuzabubakira. Uwanyana Asia ni umugore wa nyakwigendera Pastor Theogene, avuga ko iki gikorwa cyari cyarahizwe n'umugabo we nyuma y'uko yitabye Imana mu buryo bw'amanzaganya atari afite icyizere cy'uko iyi nzu izubakwa, ari cyo aheraho ashima Imana ndetse n'ubuyobozi bwa Isimbi TV. Icyo gikorwa numvaga kitazashoboka kubera ko nasigaranye abana benshi ndi kurera, nsigaranye n'abo twebwe twari twarabyaye. Ntabwo byari byoroshye nyine kujya gufunda ubuzima wubaka ubuzima. Ntabwo nibivashaga yuko natunga urugo arimo abana bangana kuriya ngo ze no kubaka hano, numvaga ari ibintu bitashoboka. Ariko Imana ikorera muri Sabe icyo cyifuzo akingezaho yuko ashaka kumwubakira. Nange namubwiye ati nta kibazo rwose, uyobowe n'Imana niko rero gutangira turubaka. Ni igikorwa cyakoze ku mutima abaturanyi b'uyu muryango ngo kubera yuko babonye amasaziro. Natwe twarishimye, abaturanyi bacu kuva kera ba hafi, ndetse runo rugo ni rwo rwa mbere n'urwanjye, urwa kabiri n'urwabo. Ubu rero Imana yabakoreye umurimo kuko yabahaye ahantu h'amasaziro, burya ahantu ho gusazira haraguma. Urabona nibo bari bari hano mu rugo, umugabo ageze mu zabukuru ntakibasha kujya gukora, n'umukecuru nawe ni uko, ariko Imana ifite ibyo yabakoreye. Iki gikorwa ni igikorwa cyiza cyane, kandi umuntu wese wakigizemo uruhare ni igikorwa kiba kivuye ku mutima. Kuri jyewe kiranshimishije cyane, ni igikorwa cy'urukundo. Abakiri bato bagomba kwihingamo urukundo, bakihingamo gufashanya, kandi iyo ufashije umuntu biba bizagira ingaruka mu gihe runaka utaruzi.
iki gikorwa ni igikorwa cyiza, ni igikorwa cy'amasaziro. Urabona ukuntu bambaye bashaje, nta cyagendaga, ariko rukuri urabona ko bageze ahantu heza, bazasaze hameze neza. Mu marira y'ibyishimo avanze n'akanyamuneza gasaza umutima, bene urugo Venantia ndetse n'iyakaremye Emmanuel bashimye Imana bagira bati: ariko mbanje gushima Imana yaturinze ikabarinda. Ibanze ibishimirwe cyane, niyo mbanje gushimira. Ikindi kugira ngo mube muraha, ibyo muvuze byose nubwo nkuzi buriya nabyumvaga, nshimye Imana kubw'uko nubwo Theogene yacyuye igihe ariko yasize ibikorwa. Theogene yari umwana wa musaza wanjye wakurikiranaga imbere n'inyuma, namubonye rero bitinze cyane, nari yakiriye iwacu neza neza, byararangiye barapfuye, batishwe n'urupfu, bishwe nyine n'uko icyo gihe byari bimeze. Nari yakiriye mubona bitinze cyane, ariko aho muboneye yambereye umwana amara umubabaro. Numva bajyaga baza n'umudamu we, kumva nshimye Imana ihoraho. Ariko mbere atarashaka, nabwo tumaze amaze kumubona, nahise mbwira Imana ngo: Mana, urakoze cyane, ndakubashye, kabone nubwo nakwitahira ariko iwacu hatazimye. Nshimye Imana rero kuko Theogene nubwo yaciye igihe agataha, ariko kandi yansigiye abana, asiga umuryango, asiga umudamu, asiga inshuti, asiga abavandimwe. Sabe ngwino za wirukanka by'ukuri uyu mugabo ndamubashimiye. Bajyaga bazana, bigeze bazana, baje kunkoreshereza niveriseri, banyambika kino kintu iki, njyaba nkagira ngo nibo mvuga, nibo mbwira, naho banyeretse abantu, banyereka narageze kure. Yewe, numva ndatangaye rero ni igitangaza. Uyu mugabo yakoze igikorwa cyiza. Ikindi, umukazana wanjye arihe? Yagiye gwira. Ubu rero mw'abantu b'Imana, Imana burigize ubwenge, ni umukozi kandi Imana ni umuhanga. By'ukuri nubwo byari bimeze bityo, iyo adasiga umudamu ntabwo byari kunkundira. Rero ibyo yakoze byose, umudamu we wasigaye ndabimushimiye cyane cyane cyane. Ntabwo yanyibagiwe, ntabwo yansize, Imana ibimuhera umugisha. Icyo ngiyeho Sabe uriya bazana avuga ko azanyubakira Theogene twari kumwe. Rero ntatinze, ntabwo nari nzi ko ibikorwa byose yashakaga kunkorera byari bifite umuryango ungana utyo, umuryango ungana gutya, ungana gutya, uje mu rugo rwanjye n'umusaza, abasore, abantu bangana batya, bakemera gusiga ibyabo bakaza kongera kunsanga no kumbwira ko babanaga n'umwana wanjye, bagakora igikorwa kingana gutya. Icya mbere njyewe nta kintu nashobora, ariko Uwiteka Imana nakoreye ikajya ibibagirwa. Sabe, Imana izaguha ubugingo, kandi namwe mwese mwifatanyije kugira ngo bigende gutyo. Ruti, naho nabereye sinigeze mbaha ahantu, kubeshya ni icyaha. Nabonye intebe shaho warebye, ariko Mana umva, nshimye Imana namwebwe mwese mwitanze, n'umwana wanjye wasigaye nasabye, namwe mwese Uwiteka azabaha ubugingo, kuko nukora neza uzahembwa n'Imana ihoraho. Abakora nabi nabo atari Imana bakorera, nabo bazabona ibihembo, ariko gukora umurimo ungana utyo
mukorera njyewe uteka zabaho ubugingo icyo nicyo gikuru kuko ibi bishiraho ariko ubugingo ntibuzashira by'ukuri Imana ibashime mbivuze mbikuye mu mutima wanjye nshimye Imana ku bw'umukazana wanjye nshimye Imana ku bwa Sabe nshimye Imana ku bwa mwese mwitanze kugira ngo nanjye mbaha ahantu nzasaze ariko nsaziye ahantu heza Imana ibahe umugisha kandi muzabone ingororano z'ibyo mukora mukomeze mukore neza muzahembwa haleluya mukora neza muzahembwa ahantu hose mugenda mukora umurimo mwiza mukorera abantu Imana ntiyibagirwa haleluya Imana ishimwe ishirwe hejuru ikintu nsabye Imana yo mwijuru mukomeze kuyinambaho ibihembo birahari Imana izabaha ingororano rero nashimaga Imana y'ibyo mwantekerejeho mukabikora mukabitekerezaho kubera twe mukabitekerezaho mukanyibuka na n'izi saha Sabe ndakwibuka mwese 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 abitanze mukabitekerezaho Imana izabaha ubugingo icyo gikuru nongeye kubisubiramo numva mu mutima wanjye mfite umutekano haleluya uku niko umuntu afata umuntu mu mugongo uku niko umuntu asura umuntu mu nkore igikorwa numva gikoze ku mutima wanjye nanjye sinzabibagirwa Imana ibahe umugisha kandi ni ukuri muzabibonera ingororano nzi neza ko uwakoreye Imana atazabona igihombo keretse uwakoreye umubi ariko uwakoreye Imana azabona ingororano rero nagira ngo pasiteri wacu nawe nkunda twabanye mu buryo bwinshi atarigeze nawe nyibagirwa turabana na n'izi saha nawe nahaguruke nshuti nawe nahaguruke aze rwose n'ukuri nshuti we Imana imuhe umugisha mudugudu wacu nawe twarabanye nawe aramfasha amfasha muri iki gikorwa kugira ngo nibone Imana imuhe umugisha umva bose uko mubareba uko nabo bangiriye neza abaturanyi mureba bose natumiye bakeye n'ukuri mbana n'abantu bose Imana ibahe umugisha baje n'abatabonye uburyo tubana Imana ibashime amahoro y'Imana abane namwe amagambo yanjye nawe yego umusaza ariko ndabona Imana inkoreye byiza Imana ndayishimye namwe ndabashimye mvutse bwa kabiri ibi kandi byashimangiwe na Venantia umukuru w'uyu mudugudu wa Nyarusange aho yashimiye buri wese wagize iki gikorwa cy'ubumuntu haleluya shimye Imana cyane rero namwe mbashimira uyu munsi ni umugisha iwacu uyu munsi ni umugisha muri uyu mudugudu wa Nyarusange kuba abantu mungana gutya Imana yabashoboje mu bikorwa byiza byakozwe muri uyu mudugudu n'ubundi mukaba mwaje kwifatanya natwe bamwe mu bitabiriye iki gikorwa barimo abakinnyi b'amafilimi abasobanuzi bayo ndetse n'abandi batandukanye barimo n'abakozi b'Imana bashimangiye ko yari umukoro ukomeye cyane bigiye aha wo gukomeza gufasha abanyantege nke BTN TV mu murenge wa Rukomo mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda Ndindahiro Valensi Papi.